Shalom shalom, ndabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro, nizere ko Uwiteka akomeje kubarinda. Rero nk'uko bisanzwe tugeze mu mwanya mwiza wo kumva icyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Uyu munsi Imana yashyize ku mutima wanjye indirimbo ya 74 mu gakiza. Bakristo bene data bakunze b'ijambo ry'Imana, njya nkunda kubabwira ngo iyo umuntu aririmbye burya aba asenze inshuro eshatu, kandi burya kuririmbira Imana birayinezeza. Rero mwumve amagambo ari muri iyi ndirimbo, mwe gukurikira ijwi kuko nta jwi mfite ryo kuririmba, ariko mwumve amagambo ari muri iyi ndirimbo, hanyuma abubake mu buryo bw'umwuka yemwe no mu buryo bw'umubiri. Ni indirimbo yo mu gakiza ya 74, iravuga ngo: hariho igihugu cyiza cyane gituwemo n'abanezerewe, ntabwo batinya bombe atomike, baririmba indirimbo zishimwe, ntabwo batinya bombe atomike, baririmba indirimbo zishimwe. Ibyaho byose ni byiza cyane, hari uburuhukiro bw'ukuri, nta magambo ateye isoni abayo, nta n'imfubyi zihakubitirwa, nta magambo ateye isoni abayo, nta n'imfubyi zihakubitirwa. Icyo gihugu si nk'icyo mu isi, kuko ibyaho byose bitunganye. Bene data icyo nifuza ni iki, kuza babona yo muririmba. Bene data icyo nifuza ni iki, kuza babona yo muririmba. Mbese ni iki kiguzi natanga kwinjira muri uwo murwa mwiza? Nta kiguzi na kimwe natanga, Yesu yishyuriye Gologota. Nta kiguzi na kimwe natanga, Yesu nishyuriye Gologota. Haleluya, nta kiguzi na kimwe twatanga, Yesu yishyuriye Gologota. Haleluya, haleluya. Ngo hari igihugu cyiza cyo mu gihugu cyo mu ijuru, ngo ntago batinya icyo ari cyo cyose, ntago batinya bombe atomike, nta kintu n'iki na kimwe batinya, yewe nta n'ibibi biriyo, ahubwo bahora baririmba indirimbo z'ishimwe. Bakristo bene data bakunze b'ijambo ry'Imana, ngo ibyaho byose ni byiza kuko ariho hari uburuhukiro bw'ukuri. Ngo bene data, ngo icyo nifuza, icyo mbifuriza bakunzi b'ijambo ry'Imana rica hano kuri Ruyenzi TV, mbifurije namwe kuzagera muri icyo gihugu cyiza cy'amata n'ubuki, mbifurije kuzagera muri icyo gihugu cyiza cyo mu gihugu cyo mu ijuru, wicara ugatuza, umubabaro ugashira, ahubwo ugahora mu munezero, ukaririmbira Imana. Ngo icyo gihugu ngo ntabwo ari nk'icyo mu isi, kuko ibyaho byose biratunganye. Haleluya, ibintu byose byo muri icyo gihugu cyo mu ijuru biratunganye. Bene data bakristo bakunze b'ijambo ry'Imana rica hano kuri Ruyenzi TV, mbifurije kuzaba muri icyo gihugu, mbifurije kuzicarana n'Imana mu bwami bwo mu ijuru. Shalom shalom, ndabakunda cyane ndetse n'Imana irabakunda. Amina.